APR rero imaze cyumweru cyose yitegura ubwo ndavuga nyuma y'umukino yatakaje kuri Police wa Super Coupe. Nta bakinyi twari tuzi bafite ibibazo, bakinyi bayo bose bameze neza keretse Shua z'umutoza Darkonovic. Bamwe avuga ati mwebwe mushobora kuba mwemera ko bakomeye nyamarage, siko mbyemera. Bamwe bati byanashoboka ko iki cyumweru yaba hari igitutu cyangwa se n'ibiganiro yahawe bituma ashobora kugira ibyo ahindura. Mutangazaje ubwo uratubwira kukuka gaturuka hariya kuri kariya gasozi k'Ishyorongi aho iyi kipe ikorera imyitozo ku kirenga. Abandi bakavuga ko ari wowe wabwiye abantu atari ko, kuki mushaka kunteza abanyamakuru ngo bari kokereze n'abafana, bimeze bite? Icyo cyaba cyarabayeho se ko atangiye kuvuga ati muri kunshwanisha na media? Avuga se bande? Avuga bande? Ubwo ni abayobozi, umva se yabavuga bande? Se yababwira ariko ari bamukoresha kibyirike se sibo. Akavuga se ko hari propaganda zo kumwangisha abafana binyuze mu itangazamakuru. Mutangaza ni APR rero naduhe gahunda kugenda ni ryari? Ese abakinnyi uko twabonye ijya kuri Simbi gasiga ba Picuba mwe mu bakinnyi bayo babaka uyu munsi hari abasigara cyangwa irajyana ikipe yose? Gahunda ya APR imeze ite? Duhereye no kumaze icyumweru mu ikipe byari byifashe bite? APR imaze icyumweru nyuma yo gutakaza kuri Police ikaza kubura igikombe cya Super Coupe, imaze icyumweru yitegura ndetse umutoza arebe ko yahindura amayeri yari amaze iminsi akoresha, kuko urumva ko agomba kuba yigwa cyane, ariko nanone yongeramo n'utundi tuntu kugira ngo ikipe izabashe kuba yakwitwara neza. Ubu tuvugana ubiri muri checking mu kanya saa tanu igwiza kuba ihagurutse ku kibuga cy'indege Kanombe, akaba mpavuye mu kanya rwose saa yine ihageze ikipe ya APR Football Club. Ikaba ikipe rero kwerekeza muri Tanzania aho abakinnyi bayo hafi ya bose batwaye kugira ngo bagende bajye muri mudi imwe kubashakira intsinzi hamwe. Ntabwo ejo wazabwira undi agutabare waramusize i Kigali, bose bagomba kubatwara kugira ngo babashe kuba bakwitwara neza muri iyi ekipe muri rusange, byabo bibashe kuba byagenda neza. Akaba ikipe ya APR rero ubu tuvugana nyine imaze kurangiza nyine imaze kugira ku kibuga cy'indege, bose bahagurutse abakinnyi bose yabajyanye n'abavango ntago ari uvango 26 cyangwa 3 bonyine ni squad yose. Squadios. Yes, Squadios yitwaye. Petru Froduardi bariyo. Bose n'abapamu none bose. Nta numusigaye. Abakozi. Ni bose. Rutonde bura rufitera utu nyurinemo bose bariyo. Bayende gihuze bose ari gihe bose budu changanyukije. Bose ziba changanyukije. Wari gihe urufite wabasoma tukakubaza tuti uyu kwa buzemo cyangwa harimo n'umushya tutari tuzaho. Nabyo nabyo. Abango bose ugasanga ari urutonde ubwo rudushakire. Kame ndushaka kuko bagiyemo bataragera ku kibuga cy'indege neza. Yego. Ariko nura nabo mu nzira bari mu gipo bageze mu giporoso urumva nimo ndashaka urutonde menye abagiye. Ikaba ari ikipe nyine igomba kugerayo ku isaha ya saa saba ikaza gukora imyitozo ku mugoroba mu kibuga cya KMC, ejo ikazajya ku kibuga kizakinaho cya Chamanzi, ariko nubwo hasaba ari undi mukino nawo ugomba kuhabera wa Vitalo n'ikipe ya Yanga, ariko bagomba kugeranja kugira ngo nayo ikipe nyine imenyere icyo kibuga. Vitalo na Yanga match yabo izaba saa cyenda. Saa cyenda. Ubwa APR hakorera saa 11 n'igice saa 12 gutyo. Akaba ikipe rero ya APR Football Club ivuga ati reka tugende dushakireyo intsinzi byanga byakunda, ko niyo cy'imbere kibanze kiri imbere. Akaba ikipe rero ubu ngubu nyine uvuga ngo imyiteguro yayo umutoza aravuga ko yose yagerageje nyine kugenda ashakisha uburyo ayongeramo amayeri mashya kugira ngo ikipe izabashe kubitwara neza, yewe n'abakinnyi bashyagiye agerageza kugira ngo abintegre neza bazabashe kuba bakwitabazwa kuri uno mukino, wenda niyo ashobora kubanzamo ariko nanone bashobora kujyamo mu kibuga mu cya kabiri. None se hari ibiganiro byabaye hagati n'ubuyobozi chairman yabaye nk'ubikomozaho? Byarabaye ati turebye imyitozo turabona hari akantu ari gukosora. Faustin ntabwo umutoza yarangije match atanga raporo. Iyo raporo rero ubuyobozi byabaye ngombwa ko umutumiza bakaganira ku mikino ishize. Ibintu bidusobanurira cyane ko bari bamaze no gutakaza igikombe. Bamaze gutakaza. Abigira ibyo basobanurira nabo bagira ibyo bamwunguramo. Sibyo? Ubwo rero ibyo baba baramwunguye nibyo kuzareba niba koko yarabyubahirije cyangwa yarakomeje ibyo. Ibyo nibyo tuzakora. Leo ni Dasi wakavuga ko ubuyobozi ntacyo bwakabwiye umutoza. Umutoza ko ariko byakagenze. Oya ni nako bigenda hariya n'abamwungura iki cya. Urumva rero ni Dasi. None ndakubaza. Bamwungura Richard
none se rondiza umutoza yatsinda n'umubaze cereka bamubwiye bamubwiye oya umutoza yatsindwa n'umubaze none akuntu bataganira ibyo ntibiro icyo mvuga Colonel Richard Karasira nge naravugaga ibiri tekniko bo baramubwira bati kuki watsinzwe akabasobanurira ibi nibi ugiye guhindura iki kugira ngo tuzamune insinzi ubutaha nabyagasobanura bamugire ni inama shyiramo runaka cyangwa uzashyiramo runaka bamutegeka kandi baramuhaye akazi ngatoze nta urumva ibyo nabwo yamubwira inama bakamugiriye ni igihe baba bafite rwa rwego duhora tuvuga oya narwo ariko mutangaza ntekereza ko no mu nama bamugiriye bamubwira ati kinisha abakinnyi badakina oya nago bagira inama nawe agasobanura oya mutangaza arega kuvuga ngo bagira inama ni bisanzwe inama barayije ariko se bicyo bamusabaga niki nyine ntabwo bamubwiye bati ko babakinnyi tubona bagakina kugerageza kugaragaza nabandi se ntiwabakiramo kugerageza kugaragaza nabandi oya nukubakinisha reka Faustinyo niyo mpamvu ariko ubuyobozi bwa ekipe y'abana bagoze bagomba icyo bamusabye kinisha abakinnyi batutari kubona batari gukina keretse bari kubibwira Hitimana Thierry oya nawe bashobora kutambwira ntabyo ariko umutoza mukuru wiyaminiya ntabwo wambwira ngo kinisha na runaka oya bashobora kubigusaba wowe ukabyanga nyine nibyo nkubwiye ariko nababivuze bashobora kubivuga ariko ntabwo ntibabitinyuka ariko kubera igise kubera ko abakoresha bese ba boss babazi uwo bari kubibwira se babazi uwo bari kubibwira batangaza agiye ariko baba ba boss rewo ni dasavuga ati bya technique ntabwo babizi na ibyo nakazi kabo bamugoxe cyipe bayifunze batazi bya technique bayifunze oya niyo mpamvu ariko bashatse umutoza uyu mutoza kumushyira ariko ni banyirije none se abayifunze nibo bayitoza nibo bayikinira se ubosi wawe hano sibyo ko yaguhaye akazi ko wizi ibitangazamo cyangwa ubizi sibyo ariko aje akakubwira ikintu wacyanga akagwa feedback ariko nukora se cyerekeranye n'iki akakubwira uko uvuga icyo ibyo ashaka by'akazi gote gute sobanura nyine aje akakubwira ati ukuno wicara kuri iyi mikuru ubona byicaraho nawe Oya, habaho nyiri gitangazamakuru agashaka uhagarariye ibiganiro sibyo yego bagashaka uhagarariye makuru uhagarariye makuru iyo uteguriye makuru abantu babyumve neza njya kuyereka uhagarariye makuru ntabwo njya kuyereka boss none das sibyo none das harumura ari radio twakoreye cyangwa ntabwo urabyumva oya birumvikana none das ari radio twakoreye twese bika kuri na nyiri kipe ari radio twakoreye urabizi nyiri kipe arokrita uwitwa rutamwe yajyagaza izi iyo nayo nyine yari imeze nk'ubwo nyiri kipe wajyaga muri radio udafite document urimo gusomaho nyiri kipe arokrita umutoza akarokrita zanze gutwagiye abakinnyi akarokrita directe technique ahubwo directe technique ni wanda wagiye wakorana program manager yakaba ari we directe technique program manager ari munana uzagenda umubaze niba ari gera gakigira icyo tubaze ubabiretse ku bibi none turazana iki kwe cyo cyaka kubigura ko byabagaho numva ngo boss w'ikipe mutangaza muta mu buryo bw'umwuga twebwe turi kubwira mu buryo bw'umwuga boss w'ikipe yakubwiye ngo njyewe nijye utanga yanjye sibyo ntuzatanga yego ngo umutsindishe nawe nawe agira ari ubuze atangaye se ngo umutsindishe tuvuge bosi wacu hano ashobora no kuba fana nka Rayon Sports ngo yicara ngo akubwire ngo uvuga ngo kore Rayon Sports ngo uyu mwaka izatwara shampiyona muri iyo kipe ikomeye cyangwa se akaba ari nk'umuyobozi ari w'inyamirambo nabyanga ati kiyovu yobowe neza bimeze gutya na gutya wasezera nyine ukagira nk'umunyamwuga nabyanga wasezera nyine ukagira natwe twavuze tuti nk'ikipe y'inyamwuga nawe ntiyabikora umuntu business ye ntabwo ushobora kuyitobanga ubireba ubwo chairman wa peri abwira uyu mutoza ngo kinisha ngo shyiramo ariko anabimubwiye ngo mwiza ariko abimubwiye dore 11 ubuyobozi bwifuza kuri kabiri shyiramo nzota nawe watoje aperi bajya bababwira ngo kora rotasiyo none sibyo none se ntiyabyemeye wese ubwo byagenze none se ntiyabyemeye simuzi none rero guhakana ntabwo rotasiyo ubizi ariko ibyo bintu ntaho byabaye none se niba mbwira ngo kora rotasiyo ikipe iyo bosi wawe cyo kubwiye ako ni ka kajagari akajagari kahe ikipe kariho muhemba kandi utujagari twose utujagari gucika se niwo duca uca ku mafaranga y'umuntu epr ndabona nayo ibonye urutonde aha good ubwo turebere cha ifite ishimwe Pierre
tanabaye ivanze ariko ubwo bwose muri agenda mu mugisha Gilbert barafinda ndayishimiye Dieudonné Nzotanga nije na Crema nibizi Ramadan niyo mugabo Claude Shimimana Yunusu Ruboneka Jean Bosco Tuisenga Arsene Tuguma Byiringiro Gilbert Kagege Dushimimana Olivier Muzungu Ruhamya Nkiko Ivan Tadeo Luanga Engineer Pavel Nzira Hakaza Yamaye nka yanjye Pierre anayizakora gacya Pierre izakora gacya yahizigaruka kuri babandi yebo yareba ibyo yashyize yamaze kuvuga yongeye kugaruka babandi shimwe Pierre aragarutse yahereye ku Banyarwanda reka tubajyane kerere nahindure reka tubajyane shimwe Pierre musimbuke mugisha Gilbert waramuvuze ntabwo yamuvuze yabavuze ndayishimiye Dieudonné iyo ufite ni yahise buruse urabona batavanze kerera rarikoza ahubwo nakoze administration igeri nuko chairman none hajanye nayo Leon Das icyo kimenye ivuga uti ikipe igiye yambariye urugamba manze yakome ikipe yambariye urugamba pana bya bindi byo kugenda ijyanye na ba ukasana ba Kadafi ewana chairman colonel Karasira Richard arigende amashinda yakomye iki ninsinzi yanabone ku bungu aha ubuno no byanabarwa rwose acting general manager Kalisa Georgine na warahibereye bamanukanye CAF comes off in commission Kabanda Tony nawe yagiye nyamara aracyafite umuri Kabanda Antoine Kaytoni bamwibutse media Mutoni Kreya nawe arigendeye hanyuma technical staff for head coach Darkonovic assistant coach Dragan Slach assistant coach undi Hitimana Tsieri fitness coach Marmush Medi video analyst Colum Dlagan goalkeeper coach Ndizeme Desire assistant goalkeeper coach Mugabo Alex Team manager Ntazinda Yulika, physiotherapist Major Twagirayezu Jacques, team doctor Major Hope JMV, kitty manager Runiga Lipere, photographer Wihanganye Haridi, journalist Ndayishimiye Rigan na Ishimwe Likadi. Sibyo? Yasigaye. Awa tubwiye bose. Urumva nari kugenda abona ni mukuru yanabye. Ubonye urundi se? Uya ni urwo. Urumva na kit manager nuzari mu. Nabaka nabaka yasigaye. Tupake warahari. Asuma. Tupake nago yagiye. Na Asumani. Amahe. Asumani wagiye. Azanye witwa ngo Runigari pe. Runiga nusangwe mo nawe. Amahe. Ugasiga babiri ba mbere. Wose wa gatatu arazwira. Wa kabira ahubwo. Ngo nanjye sinarimo simva ko Runiga ni sinakubwiye ko ushize bari basize babiri ni rotation okay rotation police aha abakinyu uvuze ko ari abasigaye baka na baka chabaka zikwete baka azaya rya na kategaya kitwa indege hageze baka arabuka ayayaye baka bikomeje kumukomera na rwose ariko yewe ubwo chairman yagiye bungubu rwose ndumva ibintu ari uravuga uti urugamba nu urugamba ni bwo rwaza ni byiza twagiye tubyibazaho tuti aperi arabahundi ni gute ikipe igenda nta muyobozi oya ariko uvumva ko noneho chairman yabonetse ubu rwose abandi niyo basigara Kigali ntibanagende ubu ntawo guhangayikishije ubu ntawo mpanga ntabyo kuvuga Sumane na chaka ba Parike abasigari basigandi rwose ni bashaka bagumi Kigali ikipe irayoboye ikipe irahagarariye ubu ifite ubuyobozi ni ikipe wayibaza ubona uri buje kwijagara uyu munsi bizamworohera ko mbere ya match azaba ubutumwa babwira ati cyewe na gapirime karahari oya biranoroke ibi nibi bimeze gutya ko nabakinyi bazakina noneho bavuga bati atansi naho tumuhishe ariko babandi bajya kwijagaraza babandi ba Rayon Sports wenda bavuga ko bari abareyo nabandi babayuvu nabakina baki bagenda babidurumanganya ubwo chairman azaba hibereye niwe baba bagiyeyo bazaba bacecetse
Eh, ubundi ngo harije muri sekafa bavuga batariga ninge muyobozi wahazaza wa peri. Nuraryo bari nakakama. Ariko ubu none ikipe barabibona ko ifite nyirayo nta uzapfa kujanda janda impande yayo agenda mu bakinye shushushushushu agenda rwigira mu bakinye babeshya beshya babwira ibintu bidapfututse ubu ngo ubikipe ifite nyirayo nyiri ikipe arahari nkuko nikubwiye ko ariwe bibazwa ubu rwose twabimubaza ubu ngo ubu noneho ari muri pozisiyo yo kuba yabibazwa umuntu umutoza ntiyamubeshya beshya kandi yabyiriye nabyo rwose byose ni wa munyamakuru ati twabyibonera ko urabibonera kujya interview beshya beshya ngo imana ngo urabona muri ko yari yabigenye yari yabigenye ubu noneho chairman ni naho mwanya abonye wo kubona baba kuko hari igihe yari yashobora kutajyayo noneho bakazamubeshya ngo ngorega baba kinyi ngo warabibonye ngo umutoza ngo ntiyabakinishije ngo yabakinye ubu ngubu azaba ari kumwe nabo bazakina niba nyata nyata mu kibuga azagaruka bakubwira ati wowe Kadafi nawe Jadu nawe Mukasa ni mwebwe nari nashyize mu maboko ngo munkurikiranire abakinnyi n'iki mugende bubagura narababonye mwarambeshye mwaranyibye nanjye mbafatiye ibihano niba ngombwa ahubwo ndabakwita niba ukunda gufatira ibihano wese ari wabaye gufatira nakoze iki se nuza abandi uterete ba ndi mu ishuri hari igihe bigeze kumpana natorotse nyine fasha guhana ni ngombwa ubwo rero APR Football Club ni kuri uyu waga ku cyumweru nyine nibwo izaba ikina umukino tuzabasha kubagezaho ndetse tunabagezaho w'i Burayi akaba kuri gahunda nyine ubwo ikipe nyine ejo tuzaba gahunda yuko iza gukora imyitozo ndetse na gahunda irambuye uko ibizaba bigimeze uko tubwiye ubwo uyu munsi rakorera kuri KMC icyo mvuga tuzahubagezeho urinaga rero oya dufite indi ntumwa oya nta yindi ntumwa turashaka iki cyenda cyenda iyo ntayo tuzemera iyo ntiyemeye kutuzanira indi se intumwa itari muri twebwe siba ifite umurimo yego kutuzanira undi oyigabe koresha inzira zose gabe wagenda mu bwato hamagarire isa gushakira ibikoresha inyamirambo ari cyenda isa bari tanaho ari yakubwiye ko najya nyoboka ingoma ari yakubwiye mu kibuze ngo najya nyoboka ingoma oyakoresha ingamba zose sezi choboka tukubona i Dar es Salaam waze kwinsinzi ishaka mu buryo bwose eh ubese ndatantu myinsinzi njya none nturaburi kumwe na chairman eh bwabo bushabitsi bwangira ubushaka n'insinzi ubu nemwe ntibatubwiye ko ikipe igomba kubazwa abanyiranye nugera yo nawe wowe tuzakubaza wowe na chairman tubatumye insinzi twebwe abanyarwanda abanyarwanda n'abakunzi ba peri muri rusange hanyuma se rone dubwo ndakubaza uravuze uti kuva umuyobozi agiye birashoboka urabona peri yakizere ki muri uyu mukino polisi wayirimiye itakura avuga ati kubara bo biragoye keretse ari ukudefanda APR bikurikije nuko wabonye azamu na APR umaze iminsi ubona mu mikino igiye itandukanye ni umukino ubona ute yagakwiye kujyayo ishaka iki ni insinzi cyangwa nawe ivuga ati tumanajingereza ita nziza ya draw insinzi se ho idashoboka musesenguzi muri uyu mukino njyewe uko mbona insinzi bigoye sinzibigoye icyambirire twabonye ko nk'umuriya mutoza yavuze ko ngo yagiye hanze ngo abadefanda urabimushyigikiyemo nubwo n'imushyigikiyemo nyine ararara buriya bugabo bwa Jibril Sira bwa kunyabika ibite gukumirwa ariko nabonye azamu wayataka rewo nita wayataka ariko nayo ibikwataka ese ubundi urayataka uyatakisha ndi mbahoma mama dusi hanyuma turi mama dusi uzi ko ntari nzi ko ari wa super manager yavuze ko ari kandi yanyeretse facts twari turi kumwe yagiye kwishyuza muri APR rero gukuza ikiboko umva chat ze zose yazinyeretse bibiye cyane yaba managing ariko genumiwe pe nuko nyine mushuti wacu azaze ejo nuko nyine ariko mutangaza ejo bundi nabonyemo akantu wabonye ko mama dusa atari umunywanyi oya cyaje turi ahantu reka reka narabibonye byihorere ndabikubwira no wande niba wenda bikubwira ariko APR koko babaye bari benshi umunywanyi na super manager yagezeye yagiye no kwishyuza muri APR yanyeretse fact nyine yari yagiye no kumwishyuza muri APR ariko n'umukinnyi we oya nyine ndabikubwira wareze iyo dosiye tukaza ivuga nge ndababonye niba uri inshuti yanjye urabizi super manager APR wagorwa wagorwa nabibonye hano mama dusi
soba umunywanyi niba na super manager kugezeho hakiyongeraho n'abandi bari basanzwe haperiwe wararenganye super yandiki abayobozi ati ipesa yanjye ipesa yanjye super yaperi koko mana abantu baza super we ejo yanyeretse chat na mama dusi ari mara mama dusi ariko ya ukino gasa azayumukinyese dusi amubwira ati tunu ari uburyo ntari gukina mubaza iby'ibitego anyereka amafoto bari Kenya bari kumagiye kuza ugwaperi ndabaye nkayanje aperi maze kugerwamo ageri kigari ko atagaragaye aperi maze kugerwamo ajya kumwakira cyangwa si nabikubwira fosinyo none se mutamaza urumva yaragiye kwishyuza muri aperi mu kigali cy'urugo bivuze hano hano ngira ama manager nange tujye tuvugana sibyo mu manager ashaka kukubwira umukinyi nkakora cyari si awawa cyaje nkwereka n'amafaranga ye n'ibiki byose utuvugana no manager sibyo ariko uri awagiye muri sima Charles awawa iyo nza kumurangira nkaperi nkakwereka Charles wenda ibi umuntu ari oya hari ikindi bintu bikubaho sibyo uyu mama dusi sibyo uwitwa super manager uremera ko abagurira aperi atari bo bamuzanye ariko se kambikubwira aperi yagiye upe muri Mauritania kureba uyu mukinyi sibyo ntabwo super manager yarariyo ahubwo super manager yarafite umu manager uri muri Mauritania amenye ko abakinyi ba aperi bamugeze abantu bo muri aperi bagezeyo sibyo super manager amenye ko abakinyi bo muri aperi barebye umukinyi sibyo ntabwo akundi wabonaga mbona amakuru ahita avuga n'umu manager manager yambwiye ati wowe mikorere aperi nge ndayizi sibyo ndigira kwa boss mukuru super manager asanga avuga n'umuyobozi w'ikirenga wa aperi sibyo ahita atangira kumubwira ati mfite umukinyi urumva abantu bamubonye super wa super aperi ngo yayinjiye atumukenye n'uwanyu bimera nka sugira yambwiye ngo nshatse nakongera nkayiririmbire yandirimbo igira iti bimera nka sugira apera peruri bwa cyane uri bwa cyane bakakuzengereza bimera nka sugira manje niba yakugezeho aperu ukomeje kwibwa nshatse nabiririmba rwose super manager yatashye ndowe cyane rwose ukonje akiyongera kuri baba manager abandi super manager arangije kumaze kubigira atangaza kugira ati mutangaza urashaka kumenesha amagara urashaka kumvugisha byinshi noneho nabikubwire yayizaniye abandi bakinyi babiri ntiyabemera kubwira ko makinyi batatu yayihaye yemeyemo mama dusi noneze mumaze ko mwamwenye uriya munya yanga tamuzanye muri aperi bagamuseka urumva adakorana nayo noneze ikorana nayo gute ni nkuko nange nabatwara ngeze nakoraga iyo nkuko n'undi mu manager arabo yazanye ntibabe ariko icyo wemera nge nange ndumva wabyemera muri aperi arimo ndumva wabyemera super manager ryamyemo mutangaza ndumva wabyemera ahubwo ugakumira ko nejye mbikubwira umva wowe nakubwira urumva ubwa buravuga yazanye Bakari Nondo mwamunye baramwanga yazanye abandi bakinyi babiri harimo mu Cameroon ngo nakagere media ari kumugarura aho wa he sinimuka ikindi gihugu yatubwiye wowe nakubwira afite facts afite abakinyi ryamyemo arakubwira iyi ni team yanjye ndimo ndashakira abakinyi nge nagombye akana ko yakohereza abakinyi sibyo super manager ko yari manager wese ashaka akazi icyo mvuga abantu ko bari baramuvumbuye yagiye kwibaza musanze poste nibona nka Afrika bakinye nuriya mutoza ye wa muriya nawe nuwe uriya wa vision niyo mpamvu yavuze ngo vision hajya muri cyane n'umuvugizi ngo batanye nako zana zatanye nawe nesime nawe nesime musanze baramuvumbura bati pati top cyane gere icyo gikandi akiriyo nta muntu wundi kafite ibyangombwa katakubwiye ko ari kure ga peri ko tamwishyuye urumva ubundi yari yaravuyemo mu mupira yari yaravuyemo rwose sinzi niba warukinuye ahubwo sinzi ukuntu yisesetse muri aperi akaba atashyemo n'ubundi icyo akoze asanzemo n'abandi byo n'ubundi si we wenyine n'ubundi abandi bayiba nabo barahari nawe super manager aryamye muri aperi cyane rwose arimo neza muri system rekare iyo kipe ubwo yagera mu matsinda itemwa abantu kuko mushinya uramwamaganye se namaganye n'ubundi nk'uko namagana abayiba n'ubundi si we wenyine nawe ndamwamaganye nyine ngeze wagize ngo ntabwo nakwamagana mu gihe super ntabwo ari muri aperi yaba yiryohereza kuko mutangaza nanjye ejo yarabimbwiye mbanza gushidikanya ariko subije amaso inyuma abantu muri aperi ko mbana nabo ugurira aperi cyangwa se n'abagurira aperi harimo abanywanye ngiye fiti mama dusi warabibonye kuriya mu mwanya atari uwo oya impamvu bikubwira
Wewe mama dusi sibyo nge nabikubwiye uzambwire tunavuganira papa we nakubwire papa we ni manager apere cyo kugura papa we ni manager kumira niba byaranabayeho niba ari no kwizana abakinyi yewe nakubwira abakinyi bose sibyo nakubwira abakinyi bose supermarket ya propose niho tuvuga tuti sibyo ziko kugeza ubu ngubu burya umva mutangaza hari n'umwanya udaha umuntu ibyo kumubwira ngo dushakire Tanzania akakuzanira bakari n'ondo umuntu iyo umuntu muhaye icyuho kandi umuzi nuko yinjira nuko yinjira nyina baya yari njese ari kandi mama dusa ari umukinyiwe ege nabyumvise ari bikubwira wowe mama dusi baraziranye bashobora kwandikira nawe umuntu mama dusi nuwe mu agent papa we kwa agent ba peri bose bazi ni numwe za peri zagiye kumureba muri Mauritania bitari muri ya wawe amagaje yo muri Mauritania sha urumva ntabwo witwa super manager ni nkuko witwa sugira yagiye kujya super manager nda n'ukuri bube wambutse ndaza kuguza nawe aguhe bizi ari kuri gifaranga rya pere ameze neza cyane utangaza byaba byiza niba ushaka ineza ya pere kudakomeza kwiya kumira amagana super manager agurisha umukinyi nagenda inzira yose avuga ati nazaniye na pereka n'umuzi ko nababivuga Super manager nuba bakubwira ati na pereka. Super manager witwa Karekezi. Eh nabo yazageza ku interview. Akubwira ati uyu nguyu ni aba Rayon Sports barabafana 2020. Bagiye kwikuba inshuro 100. Uyu Karekezi otsiye nagiye gutsinda ibitego bituma bibagirwa barutayizamu Rayon Sports bigeze kubaho bitwa ba Bogota. Siko yakubwira none das. Agatangaza. Super manager aragarutse. Super manager yazanye umukinyi muri apeli. Yabivuga isi yose igatigita. None z'icyo cyane ni ukubivuga. Katabivuze muri interview. Mukumvisha bivuga. Mu interview. Uko yari vision iri gukina muri. Il est dans une équipe qui est très fort, Apple Football Club. Oya, mama dusa. Mama dusi ni wabonye ko tuziranye nzahita mu interview ahumbe kazi aze supermanager yakuye ko ariyo mutangazaje umva supermanager yagiye kwishyuza muri aperi yasaze amubwira ati yabaye umumanager watwaye sugira muri bunyake wayizaniye abandi bakinyi babiri kandi mbikubwira ko babanze none zo mu agent abakinyi bose azanye ikipe irabemera fose wewe ufite nimero ya Jafan Richard bishobora kumweza video z'abakinyi abamweza abakinyi benshi oya mutangaza yese ko yajya kwishyuza ariko apeli yamubwiye ngo nakanyuzemo ariko icyo Leonidas akubwira ushatse wacyumva nakugira inama bose iyo yatangiye kwishyuza apeli yavuze ko umukinyi zagura nuwe yagiye kuri tele kwirebera mutangazaje supermanager niba bakubwiye ko bamutegeye itike y'indege akajya kureba umukinyi akamuza na apeli azayikwereka abakinyi bose apeli yarabirebeye Lamine Yamal baramurebye reka mbabwire icyo nsomye agiye muri mali I don't know. Namugo ajeyo sinzi uko yagezeye umva reka manze ngo urumva ariko kwa twavuganaga twana yaje muri tiza za Kiyovu abayovu bambonye ni kumwe nawe oya ni umukinyi none se oya niko niko sozi ngo yaza muri Kiyovu wagize ngo ni ukuboko kwa ni kwari kuba kurimo kwari kuba kurimo sawa byo ubwo rero ka connection ko ndakabonye ahubwo byaba byiza mutangazaje nibi kipe ya Peru yikunda arakubwira ejo uyikunda nawe kandi ukaba utari igisambo byaba byiza ukumiriye oya naho ubundi nukomeza kwifatanya nagira umukinyi mwiza akamubona akamugiranga bakamusuka arakubwira ati ubu kimwe mu bintu bishimishije mu buzima ni ugutangira gukorana na APR niko ejo yatubwiraga nyuma rwose ya match nya cyakoze APR nta muntu utazakorana nayo ndabivuga APR nta muntu utazakorana nayo niba ari ibyo ngibyo arabandi njya mbabona mu biryogo nabo bavuga ngo nange ngo ndi manager nundi ngo nawe ngo ndi manager ubwo Leonidas twatubikomoje ariko kubwo wavuga guti igitego ikipe abagishaka nibande niho tuzani uwo mama dusi tuvuga tuti bambaho mabarahari ariko ukavuga uti byaragaragaye ko mu mikino APR yakinye atsinze ibitego bike tsindaga kimwe ukavuga uti rero byaba byiza ukwataka kwayo kandi bari hanze ndagukemanga ndaguha amanota make kuruta uko bakwidefandira bakadefanda yabiyo dro bakaba bayibona cyangwa se bagatsindwa bike wenda noneho bakazakora ibyo kwataka bari hano i Kigali kuri Stade Amahoro
Okay. Ndagaza nawe ni yombo ubibonamo na aratugomba gutsinda. Oya kipe. Nanyo kigiki ya peri yataka. None se ninde wataka rero? Okay, ntacyo. Ni aperi yataka nange niyo nakabaye kigiki iramutsi hari kitaba kinyi bashobye. Ninde? Ni Jiriberi. Oye baramine baze nzabakiri bajari. Ohereza imipira imbere bayoherereze mbahoma. Abo bantu tabonye babikora. Niba urateganya ko bari bubikora. Wonde ekipi yatangiye yasotse na avantage. Ufite umukino wo kwishyura mu rugo. Bashiriberi ko babitsinda Amavubi nako babitsinda muri ape. Nyina ariko buraba bashaka kugenda bagatsinda icyo kimwe. Wewe umutoza ahinduye amayeri. Amayeri se? Atuma ko kwa peri yaje nibwo tunagushaka umutoza. Umutoza zaga kuma amayeri amwe. Njyewe ndamugira inama. Oya yirinde ko umukino warangirira muri ale. Yirinde ko bamutikura bibiri kubusa. Match karangira muri ale. Niba mutikura bamutikure kimwe kubusa cyangwa se banganye cyangwa se da. Bigejeje ya bibiri bya byarangiye. Ariko bibaye bibiri ku mwuka. Na bitatu byajya muri ibyo na. Agorana byagorana. Oya kuva match yo kwishyiriza izabera hangaha. Na amahirwe akomeye cyane batagomba gutakaza. Oya tutabeshyanye kuvuga ngo kandi wibeshye match yarangira biragoye cyane. Ariko kunganya biba byashoboka gutsindwa bike biba byashoboka. Yego. Cya kubona igitego nabyo byashoboka. Nabyo biba byashoboka Paris Hazard nyine cy'umutwe. Nkuko defense yabi digadiga wa mugani ba kinyi ba peri bakaba bagira amahiri n'umutoza yahinduye bakaba batsindamo igitego ariko byaba byiza batekereje kugarira kuruta kwataka. Aha ngiyo rero APR ndabona rutonde yaruvuguruye arukosoye uko mutangaza ajya bitubwiye abo ba pico ntabo rwose mini ba babaka ntabo ngiye babaka nyine ni unakubwiye basigaye abanyamahanga bose barahari Mamadura Mine Ba Johnson Tidebere Dauda Yusef Godwin Odibo Mamadusi Lamte Aliuswane Mbawoma Paveri Nzira Tadeo Luanga abandi ni abanyarwanda kabisa abakinnyi 22 nibo yatwaye.